Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. Iyi ni indirimbo Shape of You, indirimbo ya Ed Sheeran. Ishusho yawe se cyangwa se uko uteye. Isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Atangira ati: "Ubundi muri club ntabwo ari ahantu ho gushakira inshuti, ariko njye n'inshuti zanjye niho twagiye." At the table doing shots, tripping fast, and then we talk. Njye n'inshuti zanjye turi kunywa faster faster, twihuta, tukaganira gake gake. Start up a conversation. Ariko nawe utangiye kunyegera, dutangirana kugirana ikiganiro, ariko nguhaye amahirwe, fata ikiganza none On the jukebox, and then ushyire amafaranga mu mashini, hanyuma dutangire kubyina. Nanjye ntangiye kuririmba nk'umukobwa, kandi ndi kumva ntangiye kujya mu rukundo nawe. Made for somebody like me. Urukundo rwawe rwakorewe umuntu nkanjye. Come on now, follow my lead. I'm Ubu ngubu nkurekera aka kanya urebe ibyo nkora. Crazy, don't mind. Nshobora kumusaza, ariko ntubyiteho. Let's not talk too much. Gusa reka two kuvuga byinshi. Put that body Fata on me. mu mayunguyungu, Follow my lead. Come on now, follow hanyuma my lead. unkurikire, ukurikire ibyo nkora. Love with the shape of you. Ubu ndi mu rukundo n'ukuntu uteye. Pull like a magnet. Turi gusunika, tunakururana nka rukuruzi. Body's falling too. Umutima wanjye waguye, I'm in love with your body. ariko ndi mu rukundo n'umubiri wawe. In my room. Ijoro ryashize wari uri mu cyumba cyanjye, Sheets smell like none amashuka yanjye ari guhumura nk'impumuro yawe. something brand new. Buri munsi wose ugezweho, buri kintu cyose ni gishya. Love with your body. Ndi mu rukundo n'umubiri wawe. Ubu ndi mu rukundo n'umubiri wawe. I'm in love with your body. Ubu ndi mu rukundo n'umubiri wawe. I'm in love with your body. Ubu ndi mu rukundo n'umubiri wawe. Buri munsi wose tugezeho, buri kimwe cyose ni gishyashya. I'm in love with the shape of Ubu ndi mu rukundo n'ukuntu uteye. Can we let's Ariko kadufate ukuntu mu cyumweru cya mbere, tuvuge inkuru y'ukuntu ibintu byatangiye. Twari twagiye hanze, ubundi dutangira guteretana. Twari turi aho bacururiza imyenda, dushonje, ariko buri wese atangira gufata icyo kurya. Twaraganiriye amasaha ku yandi, tuvuga ukuntu ibintu biryoshye n'ukuntu bimeze neza, tuvugana ukuntu imiryango imeze neza. Hanyuma biba ngombwa ko tujya hanze, dufata agatagisi, hanyuma twicara mu ntebe z'inyuma, dutangira gusomana, tubwira shoferi gucuranga radiyo akamarira. Ubu ngubu ndi kuririmba nk'umukobwa, ariko natangiye kujya mu rukundo nawe, ariko wibuke ko urukundo rwawe rwakorewe umuntu nkanjye. Ngwino ukurikire ibyo nkora. Nshobora kuba umusazi, ariko ibyo ntubyiteho. Reka two kuvuga byinshi. Wowe fata umubiri wanjye, hanyuma ukurikire ibyo nkora. Ngwino ukurikire ibyo nkora. Ndi mu rukundo n'ukuntu uteye. Turi gusunikana, dukururana nka rukuruzi, kandi umutima wanjye waguye pe, yagiye mu rukundo n'umubiri wawe. Ijoro ryashize wari uri mu cyumba cyanjye, none ubu amashuka yanjye ari guhumura nkawe, kandi buri munsi ikintu cyose ndi kubona cyabaye gishya. Ndi mu rukundo n'umubiri wawe. Ndi mu rukundo n'umubiri wawe ubu ngubu. Ubu ndi mu rukundo n'umubiri wawe. Ubu ndi mu rukundo n'umubiri wawe. Buri munsi mushya, ibintu byose byabaye bishya. Ubu ndi mu rukundo n'ukuntu uteye. Ngwino ube umukunzi wanjye. Ngwino ube umukunzi wanjye. Ngwino ube umukunzi wanjye. Ngwino ube umukunzi wanjye. Ndi mu rukundo n'ukuntu uteye. Turasunika, twongera dukururana nka rukuruzi. Ubu ndi mu rukundo n'umubiri wawe. Ijoro ryashize wari mu buriri mu cyumba cyanjye, none amashuka yanjye arahumura nkawe. Kandi buri munsi wose tugezeho ndabona ibintu ari bishya. Ngwino ube umukunzi wanjye, ngwino ube umukunzi wanjye. Ed Sheeran atubwira ati: "Ngwino ube umukunzi wanjye." Indirimbo ni nziza cyane. Ati: "Buri munsi tugezeho ibintu byose ni sawa, ni mu rukundo n'ukuntu uteye." Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. You are welcome. Subscribe my channel, hit like a button. Hola hola.